ubumenyi niyo ntwaro ushobora gukoresha uhindura isi. Ni nayo ntwaro wakoresha wihindura ubwawe. Ubumenyi nicyo kintu abantu badashobora kukwiba. Nimvuga ubumenyi rero, uyumva Everything Art Limited. Everything Art ni ikigo gitanga amahugurwa y'igihe gito, aho twigisha ababyifuza bose gukora ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana. Nk'inkweto, imikandara, ikofi, ibikapu, amasakoshi mu masaro n'ibindi. Ku bijyanye n'inkweto, ngwino twigisha gukora inkweto z'ubwoko bwose. Nka sandari z'abagabo n'abagore, inkweto zifunze z'abagabo zazindi zikunze kwitwa ingozi, iz'abagore zifunze ndetse n'iz'abana. Duhaye ikaze ababyifuza mwese, by'umwihariko urubyiruko. Tunatinyura abandi n'abategarugori kwitabira uyu mwuga ari benshi. Uretse kwigisha ababyifuza, nawe ukeneye ibikoresho bikoze mu mpu ijana ku ijana, nk'inkweto zo kwambara cyangwa zo gucuruza, tuzi gukora ku giciro cyiza cyane. By'umwihariko abakeneye inkweto zo kurangura, ibiciro twabikubise ishoka. Namwe abafite inkweto bakeneye gusazura cyangwa guhanagura, tubikora mu kanya nk'ako guhumbya, inkweto igasubira n'ubushyashya. Dukora mu mujyi wa Kigali mu Nyakabanda kuri Cafe du Siècle, ku cyapa cya KN 212. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0 7 87 33 14. Mwanasura ibikorwa byacu kuri YouTube channel yitwa Everything Art Official TV, Everything Art Limited. Kuko umwuga ari marembo y'ubukire. Muri ibi bihe abantu benshi babaswe n'imboga nkoranyambaga rwose. Hari abantu babaswe n'imboga nkoranyambaga bijya bibaho ko duta umwanya munini cyane ku mboga nkoranyambaga. Ugasanga umuntu amaze umunsi wose kuri Facebook, Instagram, X, Snapchat, TikTok, YouTube n'andi atandukanye. Kugeza ubwo biduhindukira ikiyobyabwenge. Ugasanga kenshi hari byakatugiriye umumaro twirengagiza duhugijwe gusa n'imboga nkoranyambaga. Nibyo bavuga ngo imboga nkoranyambaga ziduhunza abantu n'ibintu bisobanuye byose kuri twebwe, zikatwegereza abantu n'ibintu biri kure yacu bitadukunze na gato. Buri gihe iyo umuntu abonye akanya gato ahita yirukira kuri telefone kureba ahari ibintu bishya abo dukurikirana babashyizeho, kugeza ku rwego umuntu abatwa n'imboga nkoranyambaga. Ubushakashatsi rero bugaragaza ko bitera ubwigunge, bitera kwiyanga, bitera guhangayika, binatera agahinda gakabije n'ibindi bibazo bishamikiye ku mitekerereze. Muri make, kubatwa n'imboga nkoranyambaga bishobora gutera indwara zo mu mutwe. Ibi rero ikibitera ni ikihe? Ni cya kintu n'uri nakomozagaho mu kanya kwigereranya. Naho ngaho ruzingi. Ubuzima tubona ku mboga nkoranyambaga ni ubuzima bwa baringa. Nkunda kubivuga, ntabwo ari ubuzima bwa nyabwo. Mu isi y'ikoranabuhanga rero, ntabwo twigiranya n'abaturanyi bacu gusa, ntabwo twigiranya n'abo twiganye gusa, ntabwo twigiranya n'abo dukorana gusa, ahubwo batwigereranya n'isi yose. Ntabwo wigeranya n'abantu mubona mu buzima bwa buri munsi gusa, uba wigeranya n'isi yose. Niyo mpamvu abantu bahora ku mbuga nkoranyambaga bigiranya n'ubuzima babonana abandi mu mafoto. Nibyo nababwiraga ko buriya buzima ubonana umuntu kuri internet ni highlight y'ibihe by'ingenzi anyuramo. Rimwe na rimwe bitanahuye n'ubuzima bw'ukuri bwe. Ashobora kwiyerekana ari guseka, ariko muri w'imbere uwahakwereka wakumirwa. Ushaka kumenya inkuru y'ibihe bibi ari kunyuramo gatungurwa, kwibaza yifotoza agaseka asekeshwa n'iki? Ugasanga ubwo uri umunyamugisha kumurusha wa mugani. Ubuzima nkunda kwabwira ko budahora ari bwiza nk'uko tububona mu mafoto. Nushaka rero kumera nka runaka uhora ubona ku mboga nkoranyambaga, niho haturuka ibyo bibazo byo mu mutwe navugaga haruguru, agahinda gakabije, kwiyanga, kwigunga n'ibindi bitandukanye. Niyo mpamvu ibyishimo bikeya bituruka ku kubatwa n'imboga nkoranyambaga byihishemo ikintu kigereranya. Ipfundo ry'indwara nyinshi zishamikiye ku buzima bwo mu mutwe ryihishemo icyo kintu kigereranya. Imboga nkoranyambaga rero ni nyirabayazana w'ibibazo byibasira abantu muri ibi bihe byose bishingiye ku gushaka kwigana ubuzima bw'ikinyoma ubona kuri internet. Ku muntu rero wabaye imbata y'imboga nkoranyambaga aba afite ibyago byinshi byo kugwa muri uwo mutego. Ku mboga nkoranyambaga abantu bose baba banezerewe, baba bari kurya amafunguro meza, baba bari mu rukundo rutagira akagero. Naho ubareba uraho ngaho urigunze, wabuze ayo ucira n'ayo mira. Ukumva uriyanze rero, ukumva isi ntabwo ikwitayeho kubera kuri kubona ubuzima abandi barimo ari ubuzima bw'inzozi zawe, abantu bakubereye mu nzozi. Ikintu rero ukwiriye kumenya ni uko buriya buzima bwo kuri internet
nka 80% n'ubuzima bw'ikinyoma kuri internet abantu bagusangiza gusa ibihe byiza abanyuramo rimwe na rimwe biba ari ikinyoma ni gake cyane wabona umuntu kuri internet asangiza abandi ibihe bibi anyuramo abantu ntabwo bakunda gusangiza abandi ibihe bigoye banyuramo ibyo tubona rero ni ibihe by'ingenzi biranga ubuzima bwiza bw'umuntu nibyo agerageza gusangiza abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga niba rero warabaswe n'imbuga nkoranyambaga icyo kintu ukwiriye kukimenya icyo kintu ukwiriye kukimenya niba imbuga nkoranyambaga zisigaye zihungabanya ubuzima bwawe icyo kintu ukwiriye kukimenya tekereza kabiri social media ni igikoresho nk'ibindi byose uko ukoresha imbuga nkoranyambaga nibyo bigena niba zigusubiza hasi cyangwa se zikuzamura ushobora kubona amakuru meza n'ibindi byinshi bikubaka ku mbuga nkoranyambaga kimwe no kushobora kubona amakuru mabi n'ibindi bigusenya kuri izo mbuga byose biterwa n'amahitamo yawe mu mahitamo zako rero kubijyanye n'imbuga nkoranyambaga uzahitemo n'uburyo igihe cyawe gikoresha kuri izo mbuga ntugatumeze gutwarira umwanya wawe munini kereka wenda ari zukuraho imibereho muri make guhora ku mbuga nkoranyambaga ariko kazi kawe ubikuramo amafaranga kubera ko hari abantu babigize akazi ariko niba nta kintu zikwinjiriza zikaba zitakuzamura kuzimaraho igihe cyawe kinini rwose no gutumwanya impuza ndengo y'abantu bamara amasaha abiri ku mbuga nkoranyambaga ku munsi tekereza ko ari n'abamara amasaha atanu ku mbuga nkoranyambaga uburyo bwiza bwo kugabanya no kubatwa n'imbuga nkoranyambaga ni ugukurikira abantu b'umumaro niba umuntu ukurikira ku mbuga nkoranyambaga nta kintu agufasha mu kuzamura imibereho yawe icya gufasha ari uguta igihe gusa ari ukukurangaza kubera ko iyo utari gukoresha igihe cyawe neza haba hari abagira neza ku mbuga nkoranyambaga bagufasha kugita ziriya rero ni inshuti z'abaringa muri make itakubo ukurikirana n'icyo bakumariye mu buzima bwawe bwa buri munsi nibyo bavuga ngo duhomba ubuzima bwa nyabwo kubwo guhora ku mbuga nkoranyambaga dukurikira ubuzima bwa baringa ukabura umwanya wo kuganiriza abana bawe umwanya wo kuganiriza umufasha wawe umwanya wo kuganiriza inshuti zawe kubera ko umwanya wose utwarwa no kubatwa no gukurikirana ubuzima bwa baringa bw'abantu batakuzi batagukunda mudafite n'ahantu muzahurira mu buzima inshuti z'abaringa niba ariko nabyita ari gisango mu rugo rw'umuntu guhera ku mwana kugeza kuri papa bose bahugiye muri telefone no kurya ugasanga buri wese arya ari kuri telefone areba ubuzima bwo ku mbuga nkoranyambaga hari famiye naho ze nsura mu bihe bishize iyo bagiye kurya ibintu byose babishyira ku ruhande bakazimya telefone ku ruhande bakazimya televiziyo bakazimya computer bakazimya bakabanza bakarya ibindi bigakurikiraho nyuma nijyo akubwira ngo dutakaza igihe gito tutanafite mu buryo buhagije tukagita ku bantu no ku bintu tudakunda tukabura umwanya wo kubana n'abantu n'ibintu dukunda kandi bisobanuye byose mu buzima bwawe niba rero imbuga nkoranyambaga uhoraho zitakubaka ngo zigufashe kwiyungura ubumenyi ngo zigufashe guhindura ubuzima zigufashe kubaho neza kurushaho ni igihe cyo gutekereza kabiri ku buryo zikoreshamo nibyo koko icyo kibazo wabajije nicyo imbuga nkoranyambaga zitera agahinda gakabije zitera agahinda gakabije no kwiyanga kwigunga zitera indwara zo mu mutwe muri make izo ndwara zo mu mutwe zituruka kuki zituruka kuri icyo kintu navugaga mu kanya kigereranya ya wibuke ko iyo udakoresha igihe cyawe neza hari abagira neza bagufasha kugita ya nibyo nakubwira ngo iyo ubwongo budahugijwe n'ibibugubaka ni ibintu bita byikora ko bitabuba ingaruzwa muheto y'ibirangaza ingaruzwa muheto y'iminyidagaduro niba rero kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ubuzima bwawe bushingiye cyane gusa ku mbuga nkoranyambaga ku myidagaduro menya yuko ubwongo bwawe utari kububyaza umusaruro mu buryo bukwiriye nabyo bavuga ngo ubuzima bwose ubayemo urabukwiriye hakurikije uko witwara ku mahitamo ukora ibyo uharira umwanya ibitwarwa n'amafaranga yawe n'ibindi byinshi bitandukanye nicyo nasorezaho mu ncamake mbivuze nihuta kubera ko twe twabiganiraho mu buryo burambuye ariko nashaka kugusubiza nshaka no kukwemeza ko koko ibyo watekereje ari iby'imbuga nkoranyambaga zitera indwara zo mu mutwe ariko bigera ku muntu nyine wabaswe nabyo